Ikindi gihe arifata aramuhamagara ngo Benete, ngo twararyamaga, ngo namubwira ngo hindukira, ngo akabyanga. Abwira mama wawe? Eh. Ibaze kweri, byabagaho se? Njyewe nyine ari igihe yigeze kuza yasinze, arantuka, arangije arambwira ati: "Hindukira se umereze." Ndangije ndamubwira ati: "Mpindukire ngo uhereze iki se?" Ngo ndavuze ngo hindukira umereze. Ndahindukira, ndamubwira ati: "Ngahakire icyo ushaka gufata." Noneho rero gukora imibonano utabyiyumvamo ni ibintu nyine uba utiyumvamo. Yeah, ni ugufatwa ku ngufu. Yego. Mugisha akoze ibyo akoze, yarangije ngo wanciye inyuma. Wowe? Eh. Yego.